Nongeye kubashimira bavandimwe banjye ko mwahisemo The Image. Nizere yuko mumeze neza ahantu muri. Nanjye ndashima Imana ameze neza. Niba ari ubwa mbere uje, ndagukunze cyane urakoze kuba uhisemo The Image. Ariko niba usanzwe uri n'umukunzi wacu, uri uw'igitangaza cyane, urakoze. Ni ukuri Imana iguha umugisha. Mwese Imana ibaha umugisha ko mwahisemo. Ariko niba utarakora subscribe, kano kanya nikagucike, nicyo gihe cyiza cyo gukora subscribe. Muri kumwe na Faustine. Uyu mwanya tugiye kuganira ku buzima bwanjye. Ku buzima bwanjye sinzi niba muri interested, ariko hari umuvandimwe wambwiye ati kubera iki nza gusanga kuri Isimbi TV nkasanga aho ubuzima bwawe nkabashobora kumenya personality yawe, kubera iki nagusanga kwa Rose TV show nkagusangayo nkabona personality yawe ariko nagira iwawe nkakubura, kandi ni ikibazo. Nubise ari byiza ko dukomeza kubana tuziranye, mugakomeza kubana nanjye munzi mu by'ukuri munsobanukiwe. Nitwa Faustine Ingabire, nkaba ndi umubyeyi, mfite abana bane, nkaba mfite abakobwa babiri n'abahungu babiri, mfite umugabo umwe. Rero maze imyaka 17 nshatse umugabo. 18 wa 18 tuzawufita mu kwa 9. Umukobwa wanjye w'imfura afite imyaka 17, iraburaho amezi make cyane. Umukurikira afite 15, nawe iraburaho amezi make. Ubakurikira wa gatatu afite imyaka 10, hanyuma bucura afite imyaka n'amezi 7. Ibyo wenda sibyo tugiye kuganiraho. Icyo nifuje kuganiraho namwe gikomeye ni ukumenya uburyo navuye muri ubushize nabaganirije uburyo navuye muri depression, ariko ni ukumenya uburyo navuye mu kintu cyari kimpfundikiye kimperanye, cyatumye nca mu buzima bugoye muri iyo myaka, uburyo nakikijije, uburyo nakirenze. Naho ngeze ubu ngubu byaba byiza kugira ngo tubane tuziranye. Maze kwimarira nimara mfite ibiro 71. Numva ari nagiye ku munzani mfite ibiro 71, ariko nari narasamye. Ntago rero ariko nkiri umukobwa najyaga ngira 65, hagati ya 35 na 75. Iyo nabaga mfite 75 nabaga numva mfite ibiro byinshi cyane, ariko ubundi nageraga 39, 65 gutyo. Igihe rero kiragera nshaka umugabo, ndatwita, maze gutwita ntangira kurya. Ntago n'ubundi nararyaga, iwanjye nararyaga, yes of course, iwacu nararyaga, ariko hari ibintu bikubaho iyo umaze kwimariya utakwikora iwanyu. Icyambere, iwanyu muba mufite amasaha yo kurya, iwawe ni wowe ubuyoboye. Ntekereza ko kiri kimwe mu bintu byatumye navuga ngo nangirika nkagira ibiro byinshi, nubwo ntari mbyitayeho, ntari nzi ko ari ikibazo, ntari nzi ko bizanteza n'ibibazo, cyane ko abantu babyibushye bose ntabwo ariko baba bafite ibibazo, n'abantu bananutse siko baba bafite ubuzima buzira umuze. Ibyo ngibyo tubiziranyeho, sibyo? Noneho ndangije nkarya ibintu inda integetse. Uretse ko inda yanjye itanashyizeho kondisiyo nyinshi, ntabwo yigeze nshyiraho kondisiyo nyinshi. Cyakoze nibuka ko nahuzwe inyama kugeza mbyaye, ntabwo nigeze ndya inyama ntwite. Anyway, ibyo ngibyo wenda reka tubireke. Ntwite niyongereye ibiro byinshi ku buryo urumva ko natwise mfite ibiro 71, nabyaye mfite ibiro 98. Urumva niyongereye ibiro hafi 28. So nyuma yaho rero nabwo maze kubyara ndiyongera, ndarya nyine bya bindi by'ababyeyi. Umuntu wese uje akakubwira tugomba kurya kugira ngo ubone amashereka yanjye ku mezi 4 yarashize, cyangwa hari na pressure y'abantu ko bambwiraga ngo ukomeze urye, ngo wenda hari n'igihe urya ngira ngo hari n'ibinure bikaba byinshi bikazibya imiyoboro y'amashereka. Ese navuga iki? Ntabwo nigeze ngira amahirwe y'amashereka, kereka kuri uyu mwana niwe nonkeje igihe kirekire, ku buryo mbishimira Imana ko byajyaga binkomeretsa cyane.
ukuntu nyine ntonsa, ukuntu abandi bana bonka, ukuntu mbona ukuntu konka bifite ukuntu bizana ikintu cya bondage, kumva hari ukuntu biryohera umubyeyi nabyo. So rero ngira ibiro 98 ndangije, nyuma yaho ntabwo nongeye kwipima. Ntabwo nibyo ngibyo nabimenyaga ko nagiye kwipimisha bakadushyira ku munzani, bya bipimo byose bagufata, urabizi ko bafata n'ibipimo by'inda nako by'ibiro, icyo gihe rero namenyeragaho n'ibiro byanjye. Rero nyuma yaho ntabwo nongeye kwipima, ariko abantu baraje baranyakiserera, ntabwo namenya ibiro nagize muri icyo gihe ko nongeye gutwita umwana afite umwaka n'amezi 3, nibwo nongeye gutwita, kuko barushanya imyaka 2 neza, buzuza anniversaire mu kwezi kumwe. Nuko ndangije mbyara umwana wa kabiri, nawe ndumva naramutwise, kumutwita ntabwo nzi ibiro nari mfite, ariko njya kumubyara namubyaye mfite 105. ntabwo rero namenye ibiro nagize, niba ibyo natwise mfite byariyongera, niba bitariyongera ntabwo icyo ngicyo nakimenya. Ndangije ubwo noneho ntangira kugira ibibazo byo mu mavi, ntangira kugira ibibazo byo kurwara, narwaye ikirwara cyitwa intracranial pressure. Ariko ibyo byose nakubwira ko nabimenye nyuma, kuko ntabwo nari nzi gravite y'umubyibuho wanjye. Umunsi umwe naherekeje umushuti wanjye mu mujyi, tugiye kumitinga umubosi wari umunyamahanga. Hari aga conflict bari bagiranye, ntabwo ari aga conflict, ariko hari ibintu batumvikanagaho. Akambwira ati boss ashobora kuba atumva neza igifaransa mba namubwiye atabisobanukiwe, arambwira ati tugende umfashe umunsobanurire. Turagiye, tugeze mu mujyi yari yatubwiye kumusanga kuri Sonarwa, ahantu niho hari etaje navuga ngo bisa nkaho ifite ibirahure, ntabwo mbyibuka, ariko niyo nzu yari ifite ibirahure. Tuhageze rero turamuhamagara, aratubwira ati ntabwo mwubahirije amasaha, mwatinze, mwarengejeho iminota 40, nagiye ndi hano kuri Milkorine, ariko mwaza mukansanga ko ndacyafite iminota. So rero twaragiye, turi gutambuka, ndebye mbona nyine turibona mu birahure, mbona wow, turagaragara neza. Nitegereje neza nkajya ndeba, nkabona umuntu uri hirya, urumva ninjye wari wegereye ikirahure, we yarari nka hano, njye ninjye wari wegereye inzu. Nkabona umuntu uri hirya mu ifoto ndamuzi, niwe. Nareba hino nkabona umuntu uri hino ntawe nzi, ariko uzi kwireba ukiyoberwa. Nkareba umuntu uri hino nkabona ntawe nzi, umutima urambwira ati nkuriya abaye ari wowe. Ndamwira nti ntabwo yaba ari njyewe. Umutima uti nyamara ni wowe, nyamara sijye. Ndangije ndahindukira ndamubaza, niko ndeba bari abantu babiri, uwo hirya ari wowe, uwo hino ni nde? Ndabiseka kino gihe, ariko umenye ukuntu byamvunnye, maze kwimenya exactement, maze kumenya uko nabaye, ko nahuraga n'abantu twiganye bakambwira ko wabyibushye. Narabyibushye nyine, azundi umuntu washatse umugabo undi ntabyibuha. Nkumva mu mutima niko nakamubwiye, ariko nkamwira nyine narabyibushye, ariko nkumva nyine arimo arambaza, cyane cyane ko abenshi babaga bakiri abasiribateri, nkabona ibintu ambaza n'ibintu by'ubugoryi, gusa arambaza iki? Ayoboye ko umugore washatse umugabo abyibuha. Na miruwari nini nagiraga utumiruwari dutoya urebamo isura ukireba. Naragiye nibera umugore mwiza nyine, umugore nyine ubereye urugo, umugore ugenda akambara amabaze, akava mu rugo agiye mu bintu by'umwana cyangwa se n'ubundi bifite ahantu bihuriye n'urugo. Ibindi bintu ntabyo najyagamo. Nari umuntu cyakoze ujya gusenga gake gashoboka, ariko ubundi niberaga mu rugo nirira gusa. Icyo gihe rero
oh my gosh, narirebye ndiyoberwa mpita menya impamvu njya gushaka imyenda akabura imyenda nk'iyi. Hawuzi kuba buriya reka nkubwira, hari igihe umuntu aba ignorant, usa ni ignorance, abikise abinjiji kugera ku rwego ntazi. Nkajya mu isoko nkipima imyenda ntinkwire. Uzi kugera nipimaga kugera kuri size 18 ntinkwire. Afata inzira nkasubira mu rugo kubera ko nabuze umwenda wo kwambara. Uribaza icyo kintu. Ndangije noneho nkitahira, nta n'icyo byabaga bimbwiye. Noneho nyuma yaho nafashe umwanzuro wo kudodesha. Ndabyibuka nadodesheje ijipo modeli, sinzi ahantu nari nayikuye, modeli nziza cyane. Ndavuga noneho ubwo kwambara imyenda isanzwe yo mu isoko bidakunda, sinzi impamvu ntumvaga ko ari ikibazo, reka njye kudodesha. Mba ngiye kudodesha, dodesha ijipo n'agatopu kayo. Mwa bakobwa mwe n'abahungu, naragiye ndireba ndiyoberwa. Amaguruke mbereke nubwo wenda ntigeze setinga ku buryo ndi buhaguruke, ariko iyi ntebe nyinshi iyo nabaga mpagaze gutya, ijipo nayambariraga hano nkabona ntibivamo, nayambarira hano nkabona ntibivamo, nayizamura mu mutima nkabona ntibivamo. Kubera iki? Kubera ko nari mfite inda nkenye, ibice nka 4 bigiye bigabanya. Ndireba ndiyoberwa, ndishaka ndibura. Nuko ndangije iyo jipo ndabyibuka narayambaraga nkumva nicyo gihe nambaye nabi muri isi y'abantu bazima. Nuko ubwo ariko wenda reka tugaruke aho nari ngeze. Maze kwireba uwo mudamu naramaje, nturiya ninde? Ambwira turiya ni wowe. Arambwira terega baragaze ndabikubwira. Ahubwo yaramaze iminsi ambwira atako kubyibushye cyane, kuba byibushye. Hamwana buriya asa ni cyane, ngo ni cyane. Kumbe umugabo wanjye aramubwiye ati mama buto buriya ubona atabyibushye cyane, ubona bitiyongera, ibiro bye bitariyongereye cyane. Kubera ko umugabo wanjye yari umwe mu bantu baza bakambwira kubera icyo utari kurya, urabura amashereka, kubera iki uragira ngo abantu bazavuge ngo ntabwo ngiye nkwitaho n'iki byose. Ubundi nkarya. Noneho mumenye ukuntu naryaga, narabyukaga mu gitondo, nta kazi nari mfite, nari mfite umubebe. Narabyukaga mu gitondo, kandi nigaga kaminuza ariko narasusupanze. Noneho nkabyuka mu gitondo, ko murabyumva cyabaga kiri ready. Teremusi twagiraga teremusi z'amaritiro 3. Reka mbabwize ukuri mw'abantu, ni hatari, abantu bava kure. Nafashe nagiye muri Simba, habaga amatasi meza ari unike. Noneho ndagenda ngura y'amatasi, habaga y'amatasi manini arutana na kiriya gikombe cya plastique kinusu, ariko meza koko, meza, yenda kumera nk'utuboro. Yes, yenda kumera nk'utusahane tw'utuboro, tuno tusahane dutoya tw'amasosi, afite umukondo meza, decoratinze neza. Ndagenda nkugurira amatasa ya 2. Maze kugura 2 nawe ati mwe ni yanjye, indi ni y'umugabo. Umugabo yaraje arareba aravuga ati niko ngiye kino kintu ngiye urabona nakinyweramo, cyese nywera mu ijage kubera iki? Atereka reka ngiye kino sinakinyweramo. Aracyanga, ubundi akaba ari cyo njya nyweramo. Ni ukuri iyo tasi yarutaga inusu. Nuko ndangije ubwo iyo tasi rero ntabwo nanywaga imwe, nanywaga amatasi nk'2, nkarya n'imigati, hakaba hari n'agatogo. Wowe kagira Imana we, ntabwo namenye igifu nari mfite icyo gihe. Ibintu byajyagamo ahantu byajyaga, kuko nararyaga pe. Ntihazagira umuntu ukubeshya ngo arabyibushye ngo ntarya. Noneho uko urushaho no kubyibuha ni kurushaho kugira apeti, uko irushaho kuba nyinshi ni kurushaho gutakaza controle. Ibi nkubwira ni ukugira ngo nawe wumve, urebe ko witkontorore, urebe. Kuko hari igihe ubaza umuntu aransanga akambwira ati mfasha kugabanya ibiro,
hamwana nta kibazo, hamwana ese iyo kuko kamwe ntabwo nagufasha ntaguha interview, hamubaza nti urya ute wowe iyo wirebye ubona ubyibushywa n'iki, ngo ntabwo mbizi. Nese ntabwo hari ibintu byinshi ngiye nkakubwira ibintu byinshi bibyibushya abantu, nkamubwira nti ikintu cya mbere kikubyibushya ni ukuba urya quantité cyangwa ingano y'ibiryo nyinshi kandi kenshi. Icya kabiri ni ukurya mu kavuyo. Icya gatatu ni ukugira stress, ariko stress nayo iri combined kuri apeti, kuko stress stimulating apeti. Icya gatatu ni ukudasinzira neza, nabyo still ni ibintu bigenda biconnectinga kukurura apeti. Yakumva ibintu byoroheje kubera gutinya guseba. Harya benshi baba banatinya guseba, ati niyumva ngo ndarya cyane agira ngo ndi igisambo kandi ndi umugore n'iki byose. Ngiye kubera ko iyo nzira nayiciyemo, ntago nakujudginga, sinshobora kukujudginga kuko nta nubwo mpamya ko hari umuntu warya ibiryo nk'ibyo naryaga. Ntabwo nababeshya, ntabwo mpamya ko hari umuntu warya nk'ibyo naryaga. Noneho umuntu akakubwira ukuntu atazi ikintu kimubyibushye. Hamwana hari igihe uba utarya byinshi ariko ukarya kenshi, ugatoraguzwa, agahise koswa akarya, agahise koswa akarya, ku buryo nturya ngo uhage ariko ntunarya rimwe, urya ukomeza urya bikarangira n'ibidafite umumaro nabyo birya. Akavuga ati hoya, ati ngiye maze ndya rimwe ku munsi. Umuntu urya rimwe ku munsi ashobora no kurya n'ibiryo nk'iby'abantu batatu bari kurya inshuro 3 ku munsi. Abantu benshi bibeshya ngo kurya rimwe ku munsi, cyane cyane uzasanga abantu barya rimwe ku munsi babikora kubera akazi, noneho yarangiza akanarya ageze mu rugo 4 saa 3 z'ijoro. Ibyo biryo uretse no kuba ari ibiryo urya quantité nyinshi, ni urupfu, bumeze nk'umuntu uri guhekenya urupfu. Igihe cyose uri kurya saa 3 z'ijoro, uri kurya ibiryo ube wabwiriwe, uvuga uti ndimo ndahekenya urupfu, nirurakara ruranyica, rurakara ruraniga, ubimenye kabisa. Kuko ibiryo bya nijoro, oh my gosh, yewe hari ibintu biri bimbyibushya: kurya ibiryo bya nijoro bitatu, kurya ibiryo byinshi, no kudasinzira neza. Ibyo bintu biteza ibibazo. Ko ngewe biri abantu bivugishwa ngo iyo ufite stress ngo urananuka. Ngewe mfite stress ndabyibuha, nta nubwo nakubwira ngo ndajya muri controle y'ibiro igihe cyose ntameze neza, ntabwo bishoboka. Ubwo ikibazo cyose mfite n'umugabo wanjye arabizi, ibyo bintu nabikontrole, maze kubikontrola ndabimubwira. N'umugabo wanjye arabizi iyo twicaranye ntameze neza, nkurura akurura nawe, nkurura akurura. Niba nkuruye ikintu ahita kinyambura, niba nkuruye ikintu ahita kinyambura. Ko mbizi ko ari ikibazo ufite, ndamwihorera, ariko ubwo mba nshaka urumva nshaka kurya, ikibazo mfite kiri bukemurwe n'ibiryo ndi kwinjiza. Simbizi nimba ariko mba mbyumva, ariko mba numva hari ukuntu nyine ibiryo biri bunyamure ikibazo, biri mu mare stress mfite. Rero relationship umuntu afitanye n'ibiryo irakonta cyane. Iyo mvuze relationship, iyo ibiryo bibaye wa best friend muri bad situation, iyo ibiryo bibaye umuhumuriza, umuhoza, the counselor, niko nabyitara, nyine wa muntu ugukoma pole. Abantu benshi ntabwo babizi, ariko ibiryo bikubera umuhumuriza, umuhoza, umuhendahenzi, ikintu nyine kigukaruma, ikintu kigukaruma. Yes. So rero maze kwibona icyo gihe muri icyo kirahuri, sinabyibagiwe aho nari ngeze. Numvise ncanganyikiwe ntababeshye, narahagaze, numva sindi busubire inyuma keretse mfite nk'ikintu kintwikira ntibamenye ko ari ngewe. Numva sindi busubire imbere kuko sinakwinjira noneho muri mirikori tsuko meze uko. Numva ndacanganyikiwe, numva biranyobeye, numva ndebye imirari, mpita mbwira umudamu ntabwo tukijyanye, ntibishoboka, ntibinabaho. Arambwira ati turajyana, twabivuganye, twavuye mu rwego iyo gahunda dufite, umbabarire cyane aho ntuntesha umutwe. Baba mwami we, sinjya nibagirwa iyo situwasiyo. Nagiye muri dilema, ndahagarara numva naniwe kugenda kuko narirebye. Ubwo nirebye nyine ngenda, kuko sinari guhagarara
nirebye ngenda nkabona umudamu ndamuzi ariko nkabona ikindi kintu kimuri iruhande. Mumbabarire kwita ikintu abantu babyibushye ntago ari ukubakomeretsa, nta nubwo ari kugaragaza ko muri ibintu bibi, oya, njye niko nibonaga nabonye ndi ikintu kigenda nk'umuntu ugiye kugwa, nk'umuntu ugiye gusubira inyuma, nk'umuntu ugiye gupfa. Ayiga mwami we, nk'umuntu udafite imbaraga cyangwa nk'igiti kigenda gihirima. Nabonaga n'ubusanzwe njyewe ntabwo nari nzi kugenda afite controle, nari mfite negligence mu migendere yanjye, kuko nari umuntu n'ubusanzwe kuva maze kwimariya natangiye kuba umuntu wambara akamambiri, urumva, nkagenda nkatsikira. Noneho ubwo nibaza, keretse mpagurutse nkabereka ukuntu nibonaga, ariko sinibaza ko byaba bigaragara neza uko nibonaga, kubera ko ntabwo nkingana nk'uko ukuntu nanganaga. Noneho olala, nangije ubwo ndihangana nyine, turagenda tujya muri Mericorine, tuhasanga uwo mugabo turaganira, yari buzagende, tumuha akadomo mama yari yamuteguriye, yari umubosi mwiza cyane, wabafashije abakozi be, ariko spesialoma yakundaga uwo mudamu kubera ukuntu uwo mudamu yari inyangamugayo. Noneho turangije tumuha akado twari tumuzaniye, nagiye numva ntashobora no kugenda. Twagiye ntavuga, akajya ambaza ngo ariko se ibyo ngibyo ngo ni ibintu bikomeye, ibyo ngibyo ngo ntabwo ari ibintu bikomeye, ngo humura Faustin, ngo humura rwose, ibyo ngibyo ngo ntabwo bigaragara nabi nk'ukuntu we wabibonye, ngo nawe washyizemo montage. N'umwana we yabyibonye, nzi uko nibona, nzi uko narindi nuko ndi ubu ngubu biratandukanye cyane. Turataha, tumaze gutaha ndagenda bandangira umunzani ngo witwa Point Sante, njyayo. Maze kujyayo ubwo ndagenda ndipima, nsanga mfite ibiro 121. Mpita nsubiza amaso inyuma uko nimariye mfite ibiro 71, mpita mbona maze kurenzaho ibiro hafi 42, 40. Niba birancanze 50 kwanza, byari ibiro 50. None nagereranyaga ibyo biro, avuga ni ibiro birimo umuntu ungana ute, nkabona umuntu niyongereyeho ko ari umuntu uhagaze ushyitse. Numva ndacanganyikiwe, numva birancanze, numva nta hantu nzongera kujya, numva nta muntu nzongera kubonana nawe, numva naniwe kwiyakira. None bya bindi naryaga n'iki byose, ubwo umwana yari amaze kugira nk'amezi 8, nk'amezi 8 cyangwa umwaka, sinibuka neza periyode, ariko nibuka ko byari 2009. Umwana yendaga kugira umwaka cyangwa yaramaze no kuwugira, sinibuka ukwezi. Hayiga mwami we, numva biranyobeye, nicara mu rugo, fata umwanzuro wo kutazagira undi muntu uwo ari we wese utari umuntu wo muri urwo rugo cyangwa wo muri quartier niyereka. Kubera iki? Ko navugana abantu twiganye baranseka, abo tugigana umungubu baranseka, nubwo batanze uko nari meze, ariko umuntu mbona kuri akuntu mbona wese abona ndi igicucu. Sinari nzi icyo nakora ngo ibiro bigabanuke, ni nayo challenge ikomeye nari mfite. Sinari nzi icyo nakora, nari nzi ko ibiro byagiyeho, sinari nzi ko byanagiyeho kubera kurya, nari nzi ko nyine umugore ashatse urugo, yubatse urugo, agomba kubyibuha, nta kintu yabikoraho. Ndangije ubwo ntangira noneho gutekereza ikintu nakora, ariko nta kintu nari kubikoraho, kugeza igihe icyo gihe ndibaza ko nari maze no gusubira ku ishuri.
nibaza ko nari maze gusubira ku ishuri ko nasusipanze umwaka kandi nasusipanze mfite inda y'amezi 6. Oh my gosh, nasusipanze semestre 2 kandi nari mfite inda y'amezi 6. Nibaza ko icyo gihe nari maze gusubira ku ishuri, nuko ntangira kongera kwiga, ariko uretse ku ishuri kandi nabwo ntabwo twigaga umunsi wose, uretse ku ishuri nta handi hantu najyaga, ariko nagiriwe ubuntu bwo kumenya nari mfite agatelefone k'aga smartphone. Noneho twari dufite umwarimu twigisha hakora somo barigitaga mu kibuye, twigishagamo ibintu bijyanye n'imirire myiza, akatwigishamo ibintu bya siporo, witwaga Clarita, akatwigisha na siporo. Icyo gihe rero nibwo, ntabwo nibuka iryo somo ukuntu ryitwaga, nibwo natangiye kujya njyamo, akatubwira ukuntu gusoma muri library, ugasoma ibitabo bijyanye n'ubuzima n'iki byose ari byiza. Ntangira kujya nyine nitoza no gusoma. By the way, ntabwo najyaga nsoma ibitabo, ntangira kwitoza gusoma. Nibwo najyaga muri library rero nkasangamo ibitabo byiza cyane bifite n'amashusho meza byigisha imirire. Nibwo rero nabonye ibintu bita ngo Megrire, umva menya ngo Grace, kumbe bya bintu by'umubiri niko babyita. Ubwo rero ntangira kumenya amaterme, noneho ntangira gusacinga kuri Google. Yari yaratubwiye ko n'abarimu bose barabitubwiraga ko ntabwo wakwiga kaminuza ngo ubumenyi ugira aba ari ubumenyi umwarimu aguha gusa, ko biba bidahagije. Ugomba kujya gusoma muri library, ukajya gusacinga kuri Google, bakatwereka ama website akomeye usacingiraho. Ibyo bintu rero ndabimenya. Kandi icyo gihe ngiye nta laptop nari mfite, ntabwo twakoreshaga laptop cyane nk'iki gihe, nakoreshaga agatelefone nari mfite icyo gihe. Nuko ntangira rero gusacinga, ariko mbere yaho gato niho namenye ngo umuntu ashobora kugabanya ibiro. Ubwo ariko nagiye kwa muganga, ntangiye kwivuza mu marwara ibyo birwara. Noneho mpura n'umudamu turamenyana, arambwira ati ko ufite ibiro byinshi wa mwana we, kandi mbona uri umwana, umuntu akwitegereje neza abona uri umwana. Umva, ubundi umuntu utabizi yabonaga narashaje, ariko umuntu unyitegereje neza yabonaga ndi umwana. Arambwira ati ko mbona wowe ufite ibiro byinshi kandi uri umwana. Nta nubwo nari nzi ko ibiro bigira n'ingaruka. Ati ibyo bintu bizakugiraho ingaruka, bizaguteza indwara. Ubwo arangije arambwira ati uzaze nkurangire umuntu, anjyana ku mumama, ampamagara ku kazi ke, ambwira ngo andangira ahantu yakoreraga mu mujyi. Njyayo, ngezeyo wa mumama ampa regime. Nibwo namenye n'ibintu bita regime. Mama yarambwira ati ugomba gukora regime. Ndetse regime ni iki? Ati ni uburyo abantu bakoresha bwo kugabanya ibiro. Ati hari umudamu dukorana yarabikoze birakunda, barabacuruzi. Njya kumureba rero umunsi yampaye, ngezeyo uwo mudamu nyine arambwira ati nanjye narayikoze. Ati nanjye narayifite ibiro byinshi. Ati narayikoze, atari ko kubera kuyikora rimwe mu mezi 6, atuma ubundi gukora ibindi bintu, ati kandi nabyo birakora. Umva, iyo regime yihuse yari yanditseho ngo perdre 7 kilos pendant 7 jours. Ni ukuri ko Imana byagenze exactement nk'uko byanditse. Regime narayitwaye, ndayikora 7 jours 7 kilos ziba ziragiye. Mbonye ngiye mu 110, ndavuga ni kumbe birashoboka bya bintu. Ariko yari regime mbi mu buzima, mbi ntakongera gukora, ntagira inama umuntu yo kuyikora. Regime yo kugira gute? Yo kurya amashu n'ibirayi. Ubwo rongeza aho ngaho ndayikora, ariko irangiye shamwe abantu, we struggled. Ibiro narabitakaje, ariko nyuma yaho birongera biragaruka. Hari regime zigira ibyo bita effet yoyo. Hari igihe ukora regime ukumva ziri quick, zifite quick solutions, zirihuta kugabanya ibiro koko ukabitakaza, ariko ibiro utakaza ugasanga ni ibiro byiza cyane cyane. Okay, wenda ikintu cya mbere nekereza cyasohotse
ni imyanda. Icya kabiri ntekereza cyatakaye ni amazi. Kubera regime ujya kuri tuwarete inshuro ntazi ku munsi. Ikindi wirangiza umeze kujya karazutuye wagira ngo ukirutse nka malariya, ubugira ngo ubundi watakaje nk'ibiro 15 cyangwa 20 mu cyumweru kimwe. Navuye uruhu rwarakobanye rwaracuye, navuyeho narirabuye, nayirangije iminkanya yari yaraje, ariko nayirangije mbese impamyi ngeze aha ngo mbona ibyatsi mbibonye nabirya, ariko narihanganye iminsi 7 sinigeze nkora icyo bitacitse, sinigeze niba, nayikoze neza uko imeze ntibeshyeho. Nuko ndangije ubwo irangiye ndongera mbisubiraho icyumweru kimwe cyangwa 2, iminsi 10 ya mbere, 3 byari bisubiyeho. Kubera iki? Ko nari ibintu byose nari narigomwe, ya migati nyisubiraho ku rwego ntazi, noneho nariye myinshi kuruta. Nuko n'ibikoma ndabinywa, n'ibiryo ndabirya, yewe we nari meze nk'umuntu bafungiranye ahantu bamwicisha inzara. So ndangije ubwo iyo ngiyo manda, ariko menya ko bishoboka, byampeye motivation. Bita none ntangira gusacinga kuri ya Google yanjye nababwiraga. Comment maigrir, comment perdre le poids, comment perdre le poids de graisse, kuko narasomaga nkasanga ibiro biteje ikibazo ni ibiro by'amagresse. Amagresse nayo mabi yo kunda, amagresse mabi abari kunda, buri ibinure byo kunda nibyo binure bibi cyane kuruta ibindi binure. N'ibindi binure yari byinshi bari bibi, ariko ibinure bibi cyane kuruta ibindi nibyo kunda. Rero urumva inda yanjye yari irimo indenye, nabivuze. Ubwo rero kugira ngo numvaga bitanashoboka kwizongera kuba indiri plat, iri flat, numvaga bidashoboka. No. Ubwo rero banatangiye nkora regime, ariko ubwo sinavuze cya depression, icyo narakivuze ntabwo ndi bukigarukeho. Uburyo narwaye depression n'uburyo yangizeho ingaruka n'ibibazo byose yanteje ntabwo ndi buyigaruke, ko ufite video nakoze ivuga kuri depression, uburyo depression ibyo yanteje. So icyo gihe numvaga nifite icyizere, numvaga ntazi icyo nakora, numvaga niyanze muri icyo gihe cya depression, ariko nasimbutse ko ndi kuvuga ku rugendo rwanjye rwo kugira ibiro no kubigabanya. So ndangije ubwo ntangira noneho andi regime, nkamenya ngo regime zitwa forking, nkamenya izo bita mayo, nkamenya izo bita ngo separe, harya zimwe narazibagiwe. Gute nabyibagirwa? Bimwe narabyibagiwe. Habaga hari amaregime ngo yo kurya ngo ikintu runaka ngo igihe cy'icyumweru, hakaba hari amaregime yo kwibanda wenda kuri group imwe y'ibiryo, hakaba hari amaregime yo kurya imboga gusa, hakaba hari amaregime ngo yo kurya ibintu bikorwamo ifoke gusa, bishyirwamo ifoke. Forking yari regime yo kurya ibintu bijya ku ifoke gusa, ariko akenshi ubona byibanda kuri salade. Hakaba regime zo gufata proteine gusa, ngo eggs diet. Naje no kumenya icyongereza icyo gihe, nkamenya ngo regime z'amagi, nkamenya ngo regime ngo zo kwirinda inyama zitukura. Habaho buriya hariho amaregime menshi cyane yanagusaza. Ibyinshi nkabitryinga, regime yo guhagarika amavuta n'isukari complètement, kugeza no ku kintu icyo ari cyo cyose kirimo isukari, ikijumba, ikirayi, umuceri, imbuto z'ubwoko bwose n'isukari isanzwe, n'ibindi bintu byose none ibyo muri alimentation byo biriya bintu biri processed, ngo amabiscuit, ngo amashokora, ngo amabumbo, ngo ibiki byose. Kandi ngewe ibintu byose nabiryaga na bombo naraziryaga. Na bombo naraziryaga. Mana ushimwe kubwaho wankuye. Kubona ikintu cy'ikibyeyi cy'ikimama kigurira umuntu bombo nako nacyo kikarya, uribaza ukuntu byabaga bisekeje ibyo bintu. So rero
nuko nkora regime ndagenda ndananuka ngera ku biro 90. namenye 80. nageze ku biro 80. ngeze ku biro 80 ndumva nayo mfite ngiraga 82 nkabihoraho ko numva ariko byabaga ari stress. ndagira mbwira ko byabaga ari stress by'ubwabyo byashoboraga kundwaza indwara runaka kubera ukuntu muramuhangayikishije ibiro. nari narabaye paranoia. nuko ndangije nabimazeho imyaka 3. mama ngenda twise maze gutwita ndongera ndatumbagira ngera kuri 97. nabyaye mfite 97. ya ariko maze kubyara ndongera ndafayitinga ko nari naramaze kwikunda, naratangiye kwigirira icyizere, numva ikintu cyose bisaba cyose kugira ngo ntakaze ibiro nagikora. numvaga nta kintu na kimwe ntakora kugira ngo ntakaze ibiro. nuko naramenye gukora siporo gake, ariko gake siporo sinenzi n'akamaro kayo, narayikoraga gusa ko numva ngo gukora regime ukagakora na siporo. nuko ndangije ubwo igihe kiragera, noneho menya icyo twita indyo yuzuye, uburyo watakaza ibiro urya indyo yuzuye, icyo twita isahani. ibyo nabimenye muri groupe y'abanyakenya yitwa Kenyan Fit Sisters. muri research zose nari narakoze ntabwo icyo kintu bari barigeze bakimpa. ndangije rero ubwo iyo sahani ndayimenya, ntangira no kuyapplyinga, iranankorera cyane. ndamanuka mva ku biro 97 ngera ku biro 89. nkimara kugera mu biro 89, icyo gihe nanakoraga kuri televiziyo, nari natangiye gukora kuri televiziyo. nibwo namenye umuntu bita Claire nawe yari amaze gushinga groupe yitwa Kigali Fit Sisters. nuko ndangije rero ndamufollowinga, ndamujoininga groupe ye, turatangira. ndi mu bantu bari mu bantu batangiranye nawe, turatangira. ndagenda ndananuka ngera ku biro 80. nasubira kuri 80 ko sinya nifuza kugira ibiro biri munsi cyane ya 80, wenda 75 sindabigera, ariko numva binteye ubwoba, nibaza ko naba ameze nk'akana gatoya cyangwa nk'akanyeshuri. kandi mfite umukobwa w'inkumi mbaye rero ndi kumwe nawe nkagaragara nk'umuntu usa naho ari we muto kuri we, ntabwo byaba bigaragara neza. ariko icyo gihe narayikoze iyo regime, ndakora nayimazeho imyaka 8. ofete ntabwo regime yari ikibazo, ubwo iyo ni lifestyle, kuko ni ukurya ibintu indyo yuzuye. nzayibigisha nako hari n'amavideo nakoze abyigisha, ariko ni ukurya indyo yuzuye ariko iriramverese. navuga ngo iriramverese ugereranyije n'ukuntu dusanzwe turya. nzakora video irambuye isobanura neza uburyo indyo yuzuye itandukanye n'imirire isanzwe. indyo yuzuye iyo kugabanya ibiro itandukanye n'indyo yuzuye isanzwe, inatandukanye n'isahani twebwe dukoresha, n'imirire turya idutera kubyibuha. nubwo uba wariye n'ibintu byose umubiri wawe ukeneye, ariko ukabirya nabi, ukarya byinshi. ibyo urya byinshi si byo umubiri uba ukeneye, bigatuma rero umubiri ubibika. wenda ibyo ngibyo nzabisobanura, ariko ko nari amavideo menshi nagiye nkora yo kubisobanura, ariko nshobora kubona yakoze ku ibanga rya Faustine, nzabikorana hano kuri The Image. so rero narongeye ndatwita, natwise mfite ibiro 87. nabwo nari nariyongereye, ariko impamvu ni uko na strugglinze, nabwo hari akabazo nagize ntari buvugira ahangaha, gatuma nongera ndiyongera bigera ku biro 80. ndumva naragize 87 kuko natwise nka nyuma y'amezi angahe nipimye. ndongera ndatwita mbyara mfite 97. natangiye gukora regime umwana afite ntabwo ari regime, sinzi impamvu ndi kubyita regime, ariko reka tubyise nabyo regime ko n'ubwoko bw'imirire.
natangiye kujya ku isahani umwana afite amezi 4. Kandi nonkeje umwana wanjye amezi 3 kwanza, amezi 3. Abantu twakoranye muri groupe barabizi ko nabyaye n'igihe natangiriye isahani. Amezi 3 nibwo natangiye kugabanya nyine nkora isahani gake. Hari uburyo nyine umuntu utwite akora isahani, hari n'uburyo umuntu usanzwe akora isahani adatwite cyangwa uwabyaye akora isahani kugira ngo atabangamira flow y'amashereka. Noneho rero natangiye afite amezi 3. Ubu ngubu umwana wanjye afite umwaka n'amezi 7, ariko mu minsi mikuru naradohotse ndongera niyongeraho ibiro 4 guhera mu kwa 12 kose nashyizeho ibiro 3. Mu kwa mbere nibwo nongeye gukora regime. Ubu rero tuvugana ndi ku biro 88. Umaze kubyara muri ya periode nagize ibiro 102. Ubu rero tuvugana maze kugira ibiro 88. Bavandimwe inshuti zanjye, icyo nifurije kubasangiza ubu buhamya ni ukubabwira ko kugabanya ibiro birashoboka, kandi nshaka no kubabwira yuko kugira ibiro byinshi naho waba udafite indwara kuri uyu mwanya, ariko hari igihe uzagera bikakugiraho ingaruka. Ndibaza rero ko hari ibyo nari nateguye kuvuga ku rugendo rwanjye rw'ibiro, kugira ngo mumenye mu by'ukuri uburyo na strugglinze mu kugabanya ibiro. Gusa buriya ubuzima tubaho bugira ingaruka zitandukanye, niyo mpamvu ibyo urya you have to be mindful. Ugomba kwitondera ibyo urya kugira ngo utazastrugglinga nk'uko na strugglinze, kubera ko uretse no kuba wenda ufite umubyibuho ukabije, nta nubwo umva umeze neza, mu nda hawe haba hameze nabi, uhorana kumva wabyimbye. Utabyimbye uturamangati, udaturamangati uba ufite apeti idashira. Mbese bigushyira muri desequilibre alimentaire, ugasanga nyine nta nubwo ufite n'ubuzima bwiza, ariko noneho imirire urya ibyo ubonye kubera ko nyine wumva ugomba kurya. Rero ndabashimiye cyane, ndabashimiye cyane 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 ko mwakurikiye iki kiganiro. Ngira ngo mumenye struggle naciyemo. Wenda we ntabwo uzagira ibyago byo guca muri izo struggle, ko njyewe urumva nari nkiri muri periode zo kubyara, kandi ntabwo njyewe nakwipriva kurya runaka, ibiryo runaka. Wenda sinshobora namenye ko umuntu atarya for 2 iyo utwite. You have to eat healthy but not for 2. Abantu benshi iyo batwite bumva bafite uburenganzira bwo kurya for 2. Urumva mbere niyongereye ibiro 28 ku nshuro ya mbere. Nta na rimwe nigeze niyongera munsi y'ibiro 16, keretse ntwite n'umwana. Ntwite n'umwana wa nyuma nibwo niyongereye ibiro 11, ariko nyuma yaho niyongera n'ibindi maze kubyara, kwa kundi umuntu aba ari muri periode yo konsa bigitangira. Murabizi ko n'umubyeyi agira inzara incontrolable, uretse na peti n'inzara ibihari rwose. Uba ufite inzara ku buryo utanariye ngo uhage bigira ingaruka. Hari ingaruka bigira. Mu Kinyarwanda hari ijambo bita ngo kumoka, sinzi mu ndimi z'amahanga uko babyita, ariko par experience uriya mwana wa 3 mutwite, urumva nari ndi muri struggle z'amarejime. Nagerageje gutangira regime no kugabanya ibiryo umwana akivuka, ngira ikibazo cya emptiness muri munda. Ngiye byambayeho rwose nabihamya, ukajya wumva hari ibyuka bisohoka mu nda utabigizemo uruhare, utagiye gusura, ariko kumva hari ukuntu uvuze ukumva urasuze kandi utabite. Urabizi ko gusura iyo bigiye kuza umuntu arabyumva, ariko ngiye ntabwo nabyumvaga. Ariko bambwira ko ariyo mpamvu ntabwo wariye neza uri konsa, ntabwo wariye neza uri ku kiriri. Nari mbizi ko ntariye neza, kubera ko nari mbizi ko nahoranaga ubwoba bwo kugabanya ibiro. Ariko kuri nyuma yaho hari izindi information namenye ku isahani n'iki byose, menya neza yuko ibyo bintu nta hantu bihuriye no kurya cyane bizana amashereka. Ibyo narabimenye, kandi menya yuko iyo ukoze isahani neza umwana abona intungamubiri nziza zimuhagije akeneye, kandi biciye mu mashereka. Ibyo urya nibyo wonsa, ko njye nizera ko ibyo urya ari byo wonsa. Nimba wonkeje byeri umwana, nimba unyweye byeri nyinshi umwana nizo yonka. Niba uriye protein ihagije umwana arayibona.
niba uriye ngira ngo kuko ibiryo biporosesinga intungamubiri zikagera no mu mashereka, so rero ibyo uriye nibyo wonsa. Rero namenye neza, mbese hari ubumenyi bwinshi nagize maze kumenya isahani. Nshimira Imana yatumye nyimenya, nshimira Kenya Fit Sisters, nshimira na Claire wabashishije kuba na joininga group kugira ngo wabyigishije abanyarwanda benshi kugira ngo tubimenye. So rero murakoze cyane, ndabakunda, mwakoze cyane kuba mwakomeje kureba ikiganiro kugeza kirangiye. Niba utarakora subscribe, nk'ubu nizere ko usobanukiwe, umenye Faustin uwo ari we, umenye struggle yaciyemo, umenye ibibazo yagiye agira. Nkaba rero mbashimiye, kandi ni ukuri kora subscribe, ukore video bisangize inshuti zawe, ukore na comment ku kintu wifuza ko twazajya tuganiraho. Murakoze cyane, bye bye.